Ngo ibyo bigira ngo byose Mbega icyo bagamije ni bizagaragara. ukugira ngo badushyire ku karubanda. Ni uko bimeze, kuko njye ukuntu numvishe imbaraga babivuganye n'ukuntu Cyusa bwo yari ari kureba, sinzi ibyo, wagira ngo arafite ibindi bintu habaye, ari kuvuga ati atinze gukanguka, nta kimuva imbere, amasaha 20 n'abamwicaye imbere, avuga ati atinze gukanguka, ashyira abantu hanze, ibyo mwigira byose ngo murebe iyo muzagira, ngo imipango yanyu muba mufite bazareba iyo muzapanga noneho. Nizere yuko none ubwo ngubwo wabyumvishije. Ntabyo, inshuro imwe se, ebyiri se? Ubwo rero niba wabyumvishije, nawe uca umwanya nuko akanguka bapange, nawe uri gupanga akanguka, icyo bemeje bagiye gukora bagikore mbere yuko twe mbega bo bagikore twe twarangije kukimenya. Ukomeze uneke bimwe bishoboka. Ubwo urumva ko ibi bintu wabonye ko byafashe indi ntera. Ubundi mbere byari ibintu by'amagambo, sinzi ibyo tugiye gukora, inuza umuryango wo kwa Rugema, sinzi ibyo bagiye gukora. None ubu rero, umwana wa mama, wa muhungu, wa mukozi wanjye we, untege amatwi unyumve, ubu igihe igiye gukurikiraho noneho niyo finale. Ifi ribagize nakanguka bagashaka kugira ngo badushyire hanze nk'uko babivuga, cyangwa dusebe, cyangwa twandagare, cyangwa badukoze isoni, hazagenderamo byinshi. Ubuzima bwacu buri mu kangaratete. Utere intambwe bagire icyo bakora, buri kimwe cyose bari gupanga utubwire. Ubwo urumva nawe akanguke, nawe ukanuye, uri kunyumva? Tubajya imbere iyo dukora mbere yabo. Akanguke nawe ukanuye amaso, nibinashoboka ntiwongere no kuryama, kuko dufite ibibazo kandi biradukomereye. Biradukomeye bitise turangara. Sinzi ubwoba Gahunda wakumva ni afite ukutwangaza, ukuntu ubundi byose nta aza kindi abivuga bashaka. na Hanyuma se Sylvie. Nawe uri mu muryango kwa Rugero? Singeramo ubwo mwe mwangaye ndi umukozi wanjye, nasigara hehe? Tugire ngo rero ubwo wakomeza ukaduheka, umaze wowe ubuze amafaranga yawe, ukabura n'ibyo urya. Ese mwabyumvise ko mukumva ikibazo gihari, ubwo mugiye basi mutongane nagiye. Oya, ntabwo njya nkunda abantu banzana nk'uburyarya. Niba uri umukozi, uri umukozi, akazi ukorerwa gahemberwa. Uje mu muryango wa Rugero. Gukorera neza ikintu cyose mu myese. Fabio, mbabara basi nyumve ngende, dore uzi ko ntemeye kuba ndi hano. Ikibazo kindi se? Njyewe ndabizi ko upanga, ugapanga ugatekereza n'ibitaraba. Mbabare, sinzi ubwoba, sinzi nimba uri kubona afite n'amagambo ko bazabivuga. Cyose yenda kumena telefone, kwikubita hasi, ndumva ubwoba bunyishe. Mbese uragira ngo nkore iki? Uri umuntu w'umugabo, umuntu w'umugabo agira ubwoba gute? Mbese ubwoba niba ubufite, uragira ngo mbukumaremo ubwoba bwikize? Kora akazi kawe neza uko bikwiye, kandi nongere mbikwibutse, umenye yuko ibi bintu haramutse hagize ikimenya cyangwa ukavumbura, nawe uri hasi. Baramutse bagufasha, wagendera mu gatebo nk'akandi kose. Kandi ibindi byo kujya wirirwa uvuga ngo abanyabyaha, ngo abagome, ngo ibiki n'ibiki, jya umenya aha ayo uvuga. Nagutumye kuneka, sinagutumye kuza kuvuga ibindi bindi. Usubire muri dialogue umaze kuvuga mu magambo ubwiye nonaha. Njye buri jambo umuntu wese avuze mba ndibara, ni nayo y'ayo nguyu nawe avuze. Icyo ngutumye ni ukugenda ugakurikirana buri kimwe cyose, ukakimpera ku gihe mbere y'uko bagira icyo bakora, twe tuba tubizi. Njye nkubwira amakuru nyatera uko nayumvise, ntayo nkuramo, ntanayo nshyira mu nyanza nuko nayumvise. Ngira ngo rero igihe tumanye urabibona, ntacyo mvuga kiri igihuha. Njye nakubwiye ngo akanguke nawe ukanuye, asinzire usinzire, akanguke ukanuye, ibyo bapanga byose bibe bizwi. Aha niho finale, uru ni rwo rupfu rwanjye nawe n'abandi bose. Bakunzi ba filimi nzira y'umusano, noneho ko Iribagiza anyweye umuti wa kabiri, ibintu biraza kuba byagenda gute? Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, jyawe hasi muri comment, nurangiza ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari turi kumwe n'abantu. Ariko iyi si filimi, noneho filimi Inzira y'Umusaraba ibashije kuba yashimisha abantu benshi kubera ko bumvishemo amakuru meza bari bategereje, ko Iribagiza anywa umuti wa kabiri. Noneho birabaye, papa Kamarade amaze kuba yamutera urushinge. Rero hari abantu bakiri kwibaza se ngo Iribagiza araza kuba yasinzira iminsi ingahe kugira ngo akanguke noneho yibutse ibintu byose? Byose turaza kuba twabirebera hamwe hano kuri ino channel. Rero mwandira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe nimba urimo uraribona, nurangiza ujye muri comment utangemo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota tuba turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira. Kandi ni ibintu byinshi byabashije kuba byaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko tugiye kuba twabirebera hamwe ibigiye kuba byakurikira. Ese Fabiola ukomeje kuba yashuka uyu mwana Fiston ngo ajye kuba yamunekera amakuru kwa Cyusa kugira ngo yumve ko Iribagiza akanguka, ibyo biraza kuba byagenda gute? Ese Rugema we iyo yabashe kuba yatungura abantu, tubashe kuba twamenya ko hari amakuru yahishwe yagizwe ibanga muri ino filimi, kubera ko tumaze kubona ko Rugema afite umwana hanze ku gasozi ku muryango w'ibanga utazwi, kandi tumaze kumva ko Rugema amaze kuba yakivugira ko uwo muryango we ari mama wa Iribagiza ukiriho yabashije kuba yamugira umugore. Uri kumva rero ko Rugema noneho ibintu bye bigeze ku rundi rwego. Ese we araza kuba yahanwa bimeze ute? Kubera ko Iribagiza namara kuba yakibuka buri kimwe cyose, urumva Rugema agiye kuba yahura n'ibibazo bikomeye cyane, kubera ko twabonye ko agiye kuba yajya mu butabera. Ariko tubashije kuba twatungurwa n'uko mama wa Iribagiza atigeze apfa, ahubwo ari umugore wa Rugema wa gatatu uri ahantu ku muryango we w'ibanga. Uri kumva ko rero iyi filimi itangiye kuba yazamo urujijo, ariko ndahari kugira ngo musobanurire buri kimwe cyose kigiye kuba cyazamo. Rero nkandira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe kugira ngo ibintu bikomeze kuba byagenda neza, mubwire ibintu bigiye kuba byakurikira kugira ngo iyi season itangire kuba yaryoha cyane, kubera ko ni ibintu byiza cyane byagiye biranga hano muri ino filimi yacu. Kandi iyi niyo channel yonyine y'ukuri ibasha kuba yabagezaho amakuru araza muri filimi Inzira y'Umusaraba yose, ntago tujya tubabeshya. Niyo channel yonyine y'ukuri ibasha kuba yayabagezaho, kandi niyo ifite n'abasubscribers benshi berekana ko ariyo itanga amakuru y'ukuri. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota, ukaba wumvishe bimwe bigiye kuba byaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba episode igiye kuba yakurikira, jya hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe by'uburyo ushakamo ko iyi filimi izaza imeze, yuko ngiye kuba nakubwira bimwe bigiye kuba byayiranga episode iraza kuba yakurikira. Rero ni ibintu byinshi biri kugenda bigarukamo hano. Rero twabonye ko Iribagiza hano yari yaje kwa Kamarade, yari yaje mu cyaro, yaraje kuba yafata umuti wa kabiri nk'uko Kamarade na Emile bari babimusezeranyije. Rero yahageze. Amakuru meza rero yabashije kuba yagaragara hano muri ino filimi ni uko Iribagiza yageze hano mu cyaro nubwo nta mudogiteri wari uhari. Amakuru meza rero ni uko dogiteri wari usigaye mu mujyi kwa Rugema, uriya musaza papa Kamarade, ni uko yari amaze kuba yavumburwa ko Kamarade yari amaze kuba yavumburwa na Fabiola ndetse na Rugema ko ari we muntu ugiye kuba yarwanira Iribagiza, ari we muntu waje kuba yaha Iribagiza umuti wa kabiri. Rero uri kumva ntabwo byari kumworohera kubera ko bari bamuvumbuye kare. Uyu musaza rero yabashije kuba yabimenya, arasohoka asiga bari kurya, abasiga ku meza, arasohoka arataha, agaruka hano mu cyaro. Rero ni amakuru meza kuba yaje hano mu cyaro akahasanga uyu mukobwa Iribagiza. Ni ibintu byahuriranye kubera ko Kamarade na Emile ntabwo bari kuzabona umuganga wa kabiri ubasha kuba yaha Iribagiza umuti. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane Imana yabashije kuba yakora hano muri ino filimi kugira ngo Iribagiza akore abone umuti wa kabiri. Rero nimba nawe wemera ko Imana ikora ibitangaza ikagira igacisha umuntu mu nzira zigoye akabasha kuba yabicishamo, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko tumaze kubonamo ibintu byinshi biri kugenda bitungura abantu hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko twari tuzi ko uriya musaza papa Kamarade yagambaniye Iribagiza, ahubwo niwe ubashije kuba yamuvura. Rero urumva ko ari ibintu bikomeye cyane uyu musaza papa Kamarade abashe kuba yakora kugira ngo abashe kuba yavura Iribagiza, anyuze mu nzira zikomeye cyane kugira ngo Iribagiza azabashe kuba yakibuka. Ese Iribagiza azasinzira iminsi ingahe? Byose turaza kuba twabirebera hamwe. Rero nimba ubashije kuba wagera hano kuri uno munota tukiri kumwe, jyaho hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota tuba turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira, bakabasha kuba basobanukirwa bimwe biri kuzamo hano muri filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko ni ibintu byinshi biri kugenda biranga, biri kugenda bishimisha abantu benshi. Kandi nimba nawe hari igitekerezo ufite ubona cyazaza hano muri filimi Inzira y'Umusaraba, basha kuba wagitanga hasi muri comment kugira ngo kibashe kuba twagisoma, kugira ngo tuzabashe kuba twagusubiza ibintu biza hano muri filimi Inzira y'Umusaraba. Ni mwebwe muba mwabisabye, ni mwebwe muvuga ati iyi filimi iraza kugenda gutya. Nawe igihe rero ujya utanga ibitekerezo byawe, kubera ko gutanga ibitekerezo byawe nibyo byiza bibasha kuba. Byatwereka ko tuba turi kumwe n'abantu baba babashije kuba badukurikira, kandi tumaze kubona ibintu byinshi biri kugenda biranga ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko ku munota noneho tugezeho ibintu biri kugenda biryoha cyane. Abantu bari bamaze iminsi bavuga ati: "Iribagiza azanywa umuti ryari?" Abantu babisabye ko Iribagiza yanywa umuti, kuri uno munsi yabashije kuba yawunywa. Rero urumva ko ari ibintu byiza turi kugenda tugera hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Ese Cyusa na mama we, ko Cyusa we afite agahinda yuko Iribagiza yabashije kuba yanywa umuti wa kabiri, ariko ntago yizeye neza Kamarade na Emile? Ese ari kugumya yibaza kubera umutima mubi Cyusa asigaye afite muri ino minsi, ari kugumya yibaza impamvu Kamarade na Emile bafasha uyu mukobwa Iribagiza kandi nta nyungu z'amafaranga babifitemo? Ese baba bagambiriye iki? Rero iki ni ikibazo kiri kugumya kibazwa na Cyusa, ariko mama we yamuhumurije, amubwira ko hari abantu bashobora kuba bakorera Imana kugira ngo bazabashe kuba barokora umuntu. Rero niyo mpamvu Cyusa mwabonye hano muri ino filime Inzira y'Umusaraba afite agahinda kenshi n'amarira menshi, ati: "Kamarade na Emile ngo ni bantu ki bashobora kuba bavura Iribagiza ku buntu, chéri we nta kintu arimo arakora?" Uyu musore Cyusa rero, uri kumva ko Cyusa nawe atangiye kuba yatekereza ibintu bitari byiza, kubera ko arimo arakeka ko Cyusa bari abasore Kamarade na Emile bafite ikintu bashaka kuri Iribagiza, kubera ko ngo batapfa kuba bamuvurira ku buntu. Rero uri kumva ko ari ibintu bikomeye cyane. Rero abantu tubashe kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, jyaho hasi muri comment ubashe kuba wagira inama uyu musore Cyusa, kubera ko atangiye kuba yarengera, atangiye kuba yatekereza ibintu bitari byo, kubera ko atangiye kuba yakeka Kamarade na Emile ko hari ikintu barimo bashaka kuri Iribagiza, kandi twebwe twabonye ko icyo bashaka ni uko Iribagiza yakibuka buri kintu cyose, akabasha kuba yamenya ukuri, kugira ngo azabone uko ashyira hasi Rugema, kubera ko Rugema twamaze kubona ko ari umuhemu, yishe ababyeyi ba Iribagiza. Ariko twamaze kubona ko mama Iribagiza akiriho, ahubwo Rugema agumye abigira ibanga. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane kuba mama Iribagiza akiriho, ahubwo ari ibanga rizwi na Rugema wenyine. Rero uriya musaza papa Kamarade yarazi ko uriya mubyeyi mama wa Iribagiza nawe yapfuye, kumbe we aracyariho kandi ari mu cyaro, we ni umugore wa Rugema wa gatatu. Rero uri kumva ko filimi yacu ikomeje kuba yaryoha kuri ino episode tugezeho. Nimba tubashe kuba twagerana hano kuri uno munota, ukaba wumvishe ibintu Rugema yabashe kuba yakorera ababyeyi ba Iribagiza, nubwo tubonye ko mama Iribagiza akiriho, ni ibyishimo gusa kuba Iribagiza afite mama we atarapfuye, ariko papa we yabashe kuba yapfa. Rero uri kumva ko Rugema yakoze ibintu bitari byiza, akaba yarabashije kuba yakica papa wa Iribagiza, agasigarana mama Iribagiza, akamusigarana nk'umugore. Mwabonye ko Rugema afite undi mwana ahantu mu cyaro, kandi mwabonye ko Rugema yivugiye ati: "Uyu ni we muryango we w'ibanga, niwe muryango utazamenywa n'abantu bose." Rero uri kumva ko Rugema ibye nabyo bitari neza, kubera ko afite ibinyoma byinshi, kuba yarishe papa wa Iribagiza agahita yegukana umugore we. Rero uri kumva ko mama Iribagiza akiriho, ariko ntago afite ubumuga. Rero uri kumva ko filimi yacu ikomeje kuba yaryoha. Ese Iribagiza araza kuba yamenya ko afite umubyeyi wabashe kuba wamubyara noneho mu nda? Rero jya hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe. Nimba tubashe kuba twagerana hano kuri uno munota, umaze kuba wasobanukirwa bimwe biri kuza hano muri filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko iyi filimi iri kugenda irangwa n'ibintu byinshi, hari ibintu biri kugenda bidutungura tutari twiteze, ibi biri gutuma iguma iryoha cyane. Rero nkandira subscribe, nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho kugira ngo dukomeze kuba twabana ibintu bimeze neza. Kandi nimba ufite n'ibitekerezo ushaka kuba watanga hano kuri ino filimi, jya hasi muri comment ubashe kuba wabitugezaho, kubera ko turi kurebera hamwe ibintu byagiye biranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba n'ibiraza kuba byakurikira, kubera ko ni ibintu byinshi biri kugenda bigaragara hano muri ino filimi yacu biri kugumya bitungura abantu. Ese mwari muzi ko Rugema afite undi mwana mu cyaro? Byose nabyo ibi bibashe kuba byabatungura. Rero niyo mpamvu nkubwira, jya utanga ibitekerezo byawe kugira ngo uze kuba wasobanukirwa buri kimwe kiba kiraza hano muri filimi Inzira y'Umusaraba. Ese wari uzi ko mama Iribagiza akiriho? Byose nabyo umaze kuba wabimenya. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane bikomeje kuba byaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko turi kugenda tubibonamo aho Cyusa yatangiye kuba yakeka uriya musore Kamarade ndetse na Emile, avuga ati ntabwo yabasha kuba yavura Iribagiza ku buntu, kandi twebwe twamaze kubibona ko bano basore bafite umugambi mwiza wo kuba bavura uyu mukobwa ku buntu, nta kindi kintu bamutegerejeho uretse ko bashaka ko yabona ubutabera, Rugema agatangira kuba yahanirwa ibyaha yakoze byo kuba yakica ababyeyi ba Iribagiza, akaba yarishe papa wa Iribagiza kugira ngo abashe kuba yakegukana imitungo. Ariko byose turaza kuba twasobanukirwa. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe hano kuri ino channel nimba ushaka kumenya uburyo Rugema yahuye n'uriya mugore wa kabiri mama Iribagiza, kugira ngo babashe kuba babana, babashe kuba babyarana n'umwana. Mwabonye ko bafitanye n'umwana. Rero uri kumva ko ari ibintu bikomeje kuba byacanga abantu, ariko nukanda hano subscribe uzabasha kuba wasobanukirwa. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza bikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, abakunzi bayo bakomeje kuba baryoherwa nayo. Uri kumva ko rero hano noneho iri bintu, noneho Fabiola ndetse n'uriya mukobwa wundi w'umukozi wabo, ibintu batangiye kuba bakora, noneho nabo batangiye kuba barengera, kubera ko bashaka kuba bamenya buri makuru yose aturutse hano kwa Cyusa. Iribagiza ngo nabasha kuba yakanguka bazabashe kuba babimenyesha Fabiola. Ese Fabiola ashaka kuba yakora iki kuri uyu mukobwa Iribagiza, ko afite amashyushyu menshi yo kuba yamenya igihe Fabiola aza Iribagiza azakangukira? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe. Rero nimba ubashije kuba twajyana hano kuri uno munota tukiri kumwe, nkandira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, nurangiza ujye muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe, yuko ibitekerezo byawe ni ingenzi hano kuri ino channel, kugira ngo tubone uko tuzajya tubategurira filimi Inzira y'Umusaraba. Ese ni igiki mushaka ko kiba cyazamo hano muri filimi Inzira y'Umusaraba? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe. Rero icyo ngusaba ni ugukanda subscribe kugira ngo utazajya ubasha kuba wacikwa na video zacu uburyo zigenda ziza buri munsi, kandi ugatangamo n'ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ugashyiramo ama emoji y'umutima wo hasi muri comment, kugira ngo turebe ko tuba turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira. Kandi umaze kuba wakumva ibintu byinshi bimaze kuba byaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kandi ni ibintu byiza biri kugenda bishimisha abantu benshi bakunda iyi filime, yuko tumaze kwibonera ko Fabiola bari bamuzaniye amakuru meza yuko Iribagiza yari amaze kunywa umuti wa kabiri agahita asinzira. Niko gahinda mwabonye Cyusa afite na Fabiola bise bimushengura, kubera ko ntabwo abashe kuba yakishimira ibi bintu, kubera ko bagiye kuba bajya hasi we na Rugema. Kandi twebwe tumaze kwibonera ko Rugema yifite undi muryango mu cyaro Fabiola ndetse na Nyiranambara batazi. Rero uri kumva ko filimi yacu ikomeje kuba yaryoha. Ese abantu baraza kuba bagera kuki bakunda filimi Inzira y'Umusaraba? Byose tuzajya tubibagezaho hano kuri ino channel. Ni ibintu byiza cyane biri kugenda biza hano muri ino filimi, biri kugenda bigumya bitera abantu amatsiko. Ariko nkwibutsa ko iyi filimi igiye kurangira Rugema ndetse na Nyiranambara akabo kagiye kuba kababaho. Ariko se uriya mugore wa kabiri Rugema afite mu cyaro we, ibyo biraza kuba byagenda gute? Jya hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe, kugira ngo nzagukorere indi video nkubwira iby'uriya mugore n'uburyo yabashije kuba yahura na Rugema, kubera ko tubasha kugenda tubabwira ibintu biraza hano muri filime Inzira y'Umusaraba, kubera ko tuba duhari turimo turabikurikirana. Ni twebwe tubasha kuba twayibategurira kugira ngo ibashe kuba yabageraho, tukagenda tuza hano tubabwira bimwe na bimwe byagiye bibasha kuba byaranga iyi filimi, kugira ngo namwe mutangemo ibitekerezo byanyu, yuko ni ibintu byiza cyane biri kugenda bigaragara hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko twabonye ko Fabiola afite umujinya mwinshi cyane kuba Iribagiza amaze kuba yanywa umuti, kandi tukongera kuba twabona ko Rugema afite undi muryango mu cyaro, ariwe ababyeyi ba Iribagiza, ariwe mu mama Iribagiza. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane kuba Iribagiza na musaza we basigaye bafite mama wabo. Rero abantu bifuza ko Nyiranambara na musaza wa Iribagiza bagaruka hano muri ino filimi, mujya aho hasi muri comment. kugira ngo tuzabashe kuba twamubagarurira ibintu bimeze neza, kandi mukomeze kuba mwaryoherwa na filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko buri kintu cyose twabasezeranyije muri filimi Inzira y'Umusaraba muri kugenda mukibona ku kimwe ku kindi. Ibitekerezo byanyu mubasha gutanga, amasomo mubasha kuba mwagiramo abandi inama agenda agaragara hano muri filime Inzira y'Umusaraba. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane twamaze kuba twabonamo hano muri ino filime yacu. Rero niko kanya, nimba ubasha kuba wakurikiye iyi video ukabasha kuba ugeze hano kuri uno munota tukiri kumwe, kanda kuri iryo jambo ryanditseho "subscribe". Nurangiza ujye muri comment utangemo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filime Inzira y'Umusaraba. Kandi ibi bitekerezo nibyo duheraho kugira ngo tubakorere filimi uburyo mushakamo, nibwo tubasha kuba twakora. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane kuba hano kuri ino channel ariho habasha kuba hava ibitekerezo byanyu, bikabasha kuba byaza muri filimi Inzira y'Umusaraba. Rero ni byinshi cyane twagiye tubareberamo hano muri filimi, tukagenda tubareberamo ibyiza gusa, akaba ari byo tubasha kuba twabareberamo. Ariko hari ibindi biri kugenda bitungurana hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, bikomeje kuba byatungura abantu benshi. Ese Cyusa we ibye bizagarukira hehe, ko atizeye ko Iribagiza yakira, kubera ko arimo arakeka Kamarade na Evire ko aribo babashije kuba bavura Iribagiza, hari ikintu bamutegerejeho, hari inyungu runaka bamushakaho? Rero uri kumva ko Cyusa we ibye bitari neza, kandi twabonye ko uriya musaza Papa Kamarade yakoresheje ubwitange bwe bwose kugira ngo Iribagiza azabashe kuba yakira, nanakira azajye kuba yashinja Rugema mu rukiko. Rero uri kumva ko Papa Kamarade ari umuntu twagakwiye kuba dushimira cyane kubera igikorwa yakoze cyo kuba yaza hano kwa Rugema, akemera akaba umukozi wa Rugema kugira ngo azabone uko avura Iribagiza. Uri kumva ko ari ibintu byiza cyane twakabaye tumushimira. Rero abantu bishimiye ko uriya musaza Papa Kamarade yabashije kuba yavura Iribagiza neza, noneho Iribagiza akaba agiye kuba yakanguka, mujye muri comment mwandikemo amena, kubera ko ibintu bikomeje kuba byaryoha. Imana niyo yabashije kuba yamufasha kugira ngo abashe kuba yakinjira hano kwa Rugema. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane biri kugumya biranga iyi filimi yacu, twakabaye tureberamo ingero runaka, natwe tugatangira kuba twafata ingero. Ariko uriya mwana se uri kuzana amakuru kwa Fabiola we bizamugendera gute, ko Iribagiza yagiye yabashe kuba yamuha umuti, uriya mwana uri kugumya uzanira Fabiola amakuru akaba amuteye ubwoba kuriya, avuga ko nawe ashobora kuba yagenda mu gatebo kamwe mu gihe baramuka bagize ibyago kwa Rugema, kubera ko uriya muhungu yabashije kuba yafatanya na Fabiola mu kugambanira Iribagiza, yuko niwe uri kubazanira amakuru? Rero uri kumva ko nawe arimo arakora ibintu bitari byiza. Rero ni byiza cyane, biba ibintu byiza cyane bibashije kuba byaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota, jyaho muri comment tubashe kuba watangamo ibitekerezo by'uburyo ubonamo filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko ni ibintu byiza cyane bigenda biyiranga, bigumya biyiranga. Bafite amafaranga menshi akaba aribo babasha kuba bashaka umuganga akazawuha Iribagiza, kandi bafite ubundi bwoba bwinshi cyane ko Rugema yaba yarabatese agatego k'uburyo bashobora kuba bahamo Iribagiza umuti wa kabiri. Bavuga ati bawujyanye kwa Cyusa, Rugema ntago yaba yarabateze agatego, ashobora kuba hari ibintu Rugema yabatezemo agatego, yuko Rugema ntago yapfushiriza, kubera ko twabonye ko Rugema ashaka iyi mitungo yaba Iribagiza cyane. Kandi uri kumva ko Iribagiza anyweye umuti wa kabiri, Rugema byamugiraho ingaruka zikomeye cyane, kubera ko yajya mu butabera akajya kubasha kuba yahanwa byemewe n'amategeko. Noneho uri kumva ko Rugema ntago yakemera ko uyu muti bawuha Iribagiza bwa kabiri, kandi bamaze kuba babyivumbura. Niyo mpamvu mwabonye ko uriya musaza Papa Kamarade Rugema arimo amuneka cyane, yashyizeho maneko ngo izajye imuneka na Fabiola. Rero nawe arimo araneka uriya musaza. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane biri kugenda bigaruka hano muri filimi Inzira y'Umusaraba. Nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota, kora kuri iryo jambo ryanditseho "subscribe", nurangiza ujye muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe, nkumye nkubwira ibintu biraza kuba byakurikira. Ese Cyusa n'uriya mukobwa Iribagiza bo ibyabo biraza kuba byaherera hehe, kubera ko twabonye ko Iribagiza ashaka kuba yamenya ukuri nimba Cyusa ariwe wabashe kuba yatera inda uyu mukobwa Isimbi, ariko Cyusa ntabwo ashaka kuba yabibwira Iribagiza? Rero Iribagiza yagumye abwira Cyusa ati: "Mbwira ukuri, use ubundi dushobora kuba twabana gute kandi ugumya umisha ukuri?" Rero uri kumva ko filimi yacu ikomeje kuba yaryoha cyane. Iyi episode turi kugenda tuganaho, ibintu biri kugenda biba neza. Nimba Nimba tubashije kuba twagendana kuri uyu munota tukiri kumwe, nkandira kuri iryo jambo ryanditsemo subscribe, nurangiza ujye muri comment utangemo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima.